kwisina ko kironde shishoza neza urebe ataka y'udushishi ni nko guterwa n'abanasi ingwara mudahuza ariko simwiroba amafi ishora imari ushake kashi udafatishe rinye kuvuka mfite amaraso yari kontamine n'amasira adashira bifu na mwarimu wanyigishaga uragashishimu kutonyoka ukapfushira wumva yahindutse igisimba benshi mbajya imitima bashishimura bumva unyifuriza gupfa napfuye mvuka kunuka ndanayonga hashize igihe ndabora amagufa araturika kurira y'imubumva ngarutse ndi umuzimu bituka iyandamuntu nzi wawe nigize uruvu nterese koside mpinduka uruvu sinzaryama sinzanapfa nduhutse narakubona unogotse usukeho umuriro usumba iyindi yose nitavura ihoze ntuzanye beburansaza nanjye ndakuyaza give me no body come say no mind boys dufata ku mano nyuma phone igakoringa biri double ishuri nazo nkubuzisha kado gushona ndazisiga zero cause one is hero beburansaza nanjye ndakuyaza give me no body come say no mind boys dufata ku mano nyuma phone igakoringa biri double ishuri nazo nkubuzisha kado gushona ndazisiga zero cause one is hero gushinja icyaha sinakubekera twifuje ko uba mbere umugabo mwakubera umugore none ni amen ubanza narakwibagiwe ubanza waragibagiwe wow iyi ni Kigali Magana Atanu TV Hasani nyawe Hasani ndamuzi n'umuntu w'umugabo Hasani ndamuzi n'umuntu w'umugabo Hasani Sumabere I love you so much. Okay, alright, ngira ngo mwabyumvishe uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa ngira ngo ntabwo nirirwa muvugaho byinshi mwamumvishe ko ari umuraperi cyangwa se n'umuhanzi reka mbivuge niyo uririmba yihe njyana ya rap ya rap yeah. Evan ngira ngo ibintu bimeze neza ngira ngo muratangiye kubyumva neza ko dutangiye mu mirongo neza aha tugiye kwinjira rero ufite indirimbo zingahe tuvugana mfite audio eshatu yeah. Ufite audio eshatu yeah. nta nimwe urashyira hanze nayo okay twagiye mu ya mbere noneho hari beshi no umvuka bavuga nkuri mwisura sa nk'inyenyeri zo uko Bikira Mariya gusa nje nabonye sa kuzimu uwa mukobwa we wikomeza kututereza umwora no muko ushaka kunesha umutwe cyo cyenda niba utazi nibyo ndi kuvu mvaga ati iki ni Ikinyarwanda ndi kuvu iki isi cyongereza isi Giswahili ndetse sini Gifaransa bici mviraha bici cishwaha bici genda ugana hamwe utazi yo ntugishaka kumvugisha ntugishaka kunyikoza kigendere si wowe ufite urukundo wenyine ntugishaka kumvugisha ntugishaka kunyikoza kigendere si wowe ufite urukundo wenyine nk'inshuti n'abavandimwe bateranye mberekera buri kimwe cyose mbabwira ko ari wowe nihebeye muri jye none turi by'umureye gusa nsigaje umutima wagira ngo ni inkota bashyizemo be iyo uze kumbwira hakiri kare nkajya handi bari kwemera bagakora nuko bashoboye ariko ubwajye nkakubona be no mama yumvaga bwira yuko akananiranye ujugunya hamwe bishimye ntugishaka kumvugisha ntugishaka kunyikoza kigendere si wowe ufite urukundo wenyine SMGP i Rwanda sha mazimaka irarengeye umuhungu wa mama wow ngira ngo umuraperi turi kumwe nawe mwamwumvishe izi ndirimbo ubona umwanya ute wo kuzandika ndetse ukanaziririmba cyangwa hari umuntu kwandikira ndiyandikira uraziyandikira neza cyane ubu se ubona umwanya wo kuzandika umwanya ndawubona cyane ku mugoroba nkashyira mu kajoro nyine kugira ngo ku mugoroba witaje ushaka ibintu bijya mu mbere y'igifu neza ariko ibyo nyine birabanza hanyuma ku mugoroba ugeze ku buriri ukabanza ukareba uko bimeze neza hari abantu se bigeze bumva indirimbo zawe byibura ngo wumve ko bazikunze banakubwire ko ibintu urimo bimeze neza nta kibazo tujya duhura bakambwira SMGP komereza aho ngaho
wow ya akavuga ati aha ni sawa kabisa. ni fresh. Indirimbo wahereyeho ugitangira kwandika cyangwa se mu guhanga ni iyihe? Indirimbo bita Igendere niyo yaba ari wumva. Iyi ngiyi umaze kuririmba. Ya Ese muri rap hajya habamo indirimbo z'urukundo ko urumva ngo igendere igendere byose birashoboka. byose birashoboka. Byose birashoboka. Wow. Ya Hari ahantu na hamwe wari wigera uririmba indirimbo zawe byibura mu ruhame? nagiye mbikora Wagiye bikora ukumva barabikunze baranagufanya cyane. wana twumve ku ndirimbo yawe ya kabiri agace gatoya hanyuma tugaruke gatoya twagiye. Kubanza naraheze mu madasi koko hasi ngucinje icyaha sinakubeshyera twifuje ko wambera umugore nkakubera umugabo none nibikunze ubwo wari warankunze usaruhu usanze uzarumutakazemo nubwo yakunyibye gusa nasigaranye kagafoto na ya meta na ya ndirimbo ya Mico the best jamais kangira icyo ngusaba uzirinde kandi gutanga umutungo w'umugabo wawe burya nikugoba nuko buri wese ambwira ngo ninjye Kayime CMGP Rwanda sha. Wow. Mbere ko winjira mu muziki nihe wabikomoye? Ese ninde muntu wigeze ureberaho kugira ngo winjire mu muziki? Njye ninjiye mu muziki ndebye kuri Legend Capital P Great. Uraza kuzamura ijwi neza kugira ngo abadukurikiye neza babashe kukumva. Ya ninjiye mu muziki ndebye kuri Legend nka Capital P Great Imana y'u Rwanda. Abantu bamuzi bamuzi kuri Pfla. Hari ukuntu ushobora kuvuga ngo ukunda umuhanzi ukabibwira abantu ndetse bakabyumva gusa ariko abantu basobanukiye bo barabanza bakakubaza ngo wese iyo umukunda hari ikintu cye waba uzimo? Hari nk'indirimbo ze uzi? Ndazizi. Uzi nk'indirimbo ze zingahe? Nyinshi. Tujye kumva akantu gato kuko indirimbo si yawe ahubwo uradukubitiraho akantu gato ku ndirimbo ze waba uzi. Twazamutse kandi n'ijwi rirerire. Ntuzanyinishe ni benshi nkunda nabuze. Ntuzanyinishe ni benshi nkunda nabuze. Navutse nsa nk'ishusho shushanyije ku mabuye nk'urupfu rw'umwami Share ku sinagoga Ironde shishoza neza urebe atake y'udushishi ni nko guterwa n'abanasi indwara mudahuza ariko simwiroba amafi ishora imari ushake kashi udafatishe rinye kuvuka mfite amaraso yari kontamine n'amasira adashira bifu na mwarimu wanyigishaga uragashishimu kutonyoka ukapfushira wumva yahindutse igisimba benshi mbajya imitima bashishimura bumva unyifuriza gupfa napfuye mvuka kunuka ndanayonga hashize igihe ndabora amagufa araturika kurira y'imubumva ngarutse ndi umuzimu tukiandamun nzi wawe nigize uruvu unterese koside minduka uruvu sinzaryama sinzanapfa nduhutse narakubona unogotse usukeho umuriro usumba iyindi yose nitavura ihose ntuzanyinishe. Ko numva mu mirongo y'abantu ugenda neza kurusha yawe bimeze bitewe urumva urumva nyine Legend urumva niho nahereye n'ubundi kugira ngo ndepete wapfa urumva nagiye nzamukira kuri izi ngoma z'akato ngeze mu binzemo ubundi nagenda avuga nyine kanange nkora ibintu byanjye urumva ko ntabwo nagera ku rwego rwa mwarimu. Kabisa. Ugize amahirwe yo guhura nawe n'irihe jambo rya mbere wamubwira? Nabwira ni mfasha wenda n'ingoma ngiye gukora ukiremo vesi. Gusa uririmba neza ufite ijwi ryiza ibintu ni sawa kabisa kandi uzabikomeze. Mu rungano rwawe mugendana byibura iyo uri kugenda barakubwira ngo uzakomeze cyangwa baguca intege? Ntabwo byabura hariho abaza baguca intege ariko kubera ikintu gukora wumva ugikunze urakomeza nyine. Bamwe baduca intege ubundi nibo batuma natwe tubikora tubikunze tukagira ibintu bikorwa neza. Ugize amahirwe yo kuba washyira indirimbo yawe hanze nihe ndirimbo ushobora guheraho mu ndirimbo zawe? Indirimbo nshobora guheraho izo ntabwo ndazikora, hari izo narakora kandi wumva hari igihe zaba nziza kurusha zimwe naherewe kubera ko umuntu aba yaraguye nyine n'ibitekerezo. Hari izo uteganya ufite wumva zishobora kuba nziza kurusha izo ufite ubu ngubu? Uko biri urumva nizo nahereyeho ziriya
nibwo nari gitangira urumva ko ngomba urumva ko kugenda uko uzamuka sikariye nyine ugenda ugera kuri hejuru cyane. Okay, aho ni sawa kabisa. Ndumva rero muri rap ntabwo nakubwira ngo gira indirimbo kubita abajama cyangwa iki. Mbere yuko dusoza ni iki watubwira cyangwa se wabwira bari buze kubona iki kiganiro bwa mbere? Ikintu cya mbere ngomba kubwira no gukomeza gukurikira ibiganiro biba kuri Kigali 500 TV. Icyo kintu cya mbere nababwira, kandi na support zabo zikenewe, kandi support zabo nuko zigomba kunyura kuri Kigali 500 TV. Natwe ntabwo tuzahwema kubagezaho ibyo twabonye. Reka nkusezeranye nanjye mbere yuko dusoza iki kiganiro, nubona cyarebwe n'ibihumbi 5 ukabona cyarebwe nabyo, uzambwire ngo bya bihumbi 5 byuzuye ndashaka nkoresheje indirimbo wanyemereye, nanjye ndayikwemereye. 5,000 nimara kuyireba uzambwire nkoreshereze indirimbo yawe. Aho ni sawa? Okay, tugiye gutamo umurongo rero wa nyuma tukumva uko bimeze, cyangwa mbere yaho turajya ko kwitamo duce twazoza umuntu amasegonda ku ndirimbo zawe zose, hanyuma tujye kuyanyuma dusoza, kugira ngo wumve noneho bumve n'icyo bazarebera iyi ndirimbo yawe cyangwa se iki kiganiro cyawe. Beburatsa nanjye ndakuyaza. Give me no body come say no. Mind boys dufata ku mano nyuma phone igakoringa biri double. Ishuri nazo nkubuzisha kado gushoni ndazisiga zero. Cause one is hero. Beburatsa nanjye ndakuyaza. Give me no body come say no. Mind boys dufata ku mano nyuma phone igakoringa biri double. Ishuri nazo nkubuzisha kado gushoni ndazisiga zero. Cause one is hero. Ese mukobwa kuki wikadaguzunguza amataku, ni gute wamemukira bigeza ukagenda utavuze sha reka rero nkuboneshe ibyo wowe urimo arakira tuduru wanjye n'ubu ndamukatanye ube wahopaye kuva na kera ubaho ugeze ndabona icyo gukora rumba wa mukobwa we sinzi uko uteye, sinzi n'uko ushaka kunyumva none. Akona kiratosha, akona cyo gabanya kuri Mind Boys. Beburatsa nanjye ndakuyaza. Give me no body come say no. Mind Boys dufata ku mano ubwo phone igakoringa biri double. Shuri nazo nkubuzisha kado gushoni ndazisiga zero. Cause one is hero. Cyane cyabona naraheze mu madazi. Birangira uwo nakundaga bamunyibye, bikarangira uwo nakundaga bamunyibye. Nakwibagirwa ne, oya ntibyashoboka. Nakwibagirwa ne, oya ntibyashoboka. Kubanza naraheze mu mandazi koko singushinja icyaha sinakubekera. Twifuje ko uba mbere umugabo mwakubera umugore, none ni ubanza narakwibagiwe. Ubanza waragibagiwe. Ubundi ngewe ibintu byo kuririmba byo abimbuze, kuko ari kuririmba kubwirirwa nka burara, ngo niyo gahunda yanjye yagibaho. Ntugishaka kumvugisha, ntugishaka kunyikoza, ntugishaka kunyikoza. Wow, umuntu aramutse agukeneye niho ashobora kukubona. WhatsApp mba ndiho. Akanimero kawe? Nimero 07 3 6 5 10 720. Nasubiramo 07 3 6 5 10 720. Hari abantu bashobora gusimbuka ntibongere kumva amazina yawe, wadusubiramo ku mazina yawe? Jamil. CMGP Rwanda sha Mazimak biraregeye umuhungu wa mama yahamenja ku bantu bose badukurikira. Wow, ngira ngo mwamwumvishe ni umuhungu wanyu, ni umusore w'Abanyarwanda. Niba wumvishe ibihangano bye bimeze neza, twandikire muri comment, ndetse ntibagirwe no gukanda like, niba ngombwa unasharinge bitewe niba ko uyu musore yakuryohereje. Niba kandi yakuryoheje uzabidusabe twongere tumugarure kugira ngo yongere dukubitireho iyindi mirongo.
ngira ngo mumaze kubimenyera umunsi ku munsi kuri mikoro ya mbere, iyi ni iya Kigali 500 TV. Yewe ndi intore y'intoranwa iburyo ku ruhembe rw'umuheto, nitwa Hassan Nyawe. Tubane mu biganiro byacu bikurikira, ndabakunda cyane. Ciao ciao.